kuri Ezobo aho tubagezaho inkomoko y'ibintu bitandukanye. Uyu munsi tubagiye kubagezaho inkomoko y'ijambo sa rikoreshwa mu kubara igihe. Inkomoko y'ijambo sa ni igipimo cy'igihe, kimwe mu byiciro by'umunsi cyangwa by'ijoro, igihe cy'umunsi cyangwa ijoro. Akenshi bavuga saa moya, saa mbiri, bishaka kuvuga igihe runaka cy'umunsi cyangwa igihe runaka cy'ijoro. Inkomoko y'iri jambo sa rikomoka mu buryo Abanyarwanda ba kera babaraga umunsi n'ijoro. Ntibakoreshaga iminota cyangwa amasegonda. Babigaragarizwaga n'izuba, ukwezi n'inyenyeri, ndetse n'ibikorwa by'umunsi. Iri jambo sa ryaje gufatanywa n'amasaha y'Abanyaburayi ubwo gupima igihe mu buryo bugezweho byinjiraga mu Rwanda, bakareka kubara umunsi n'ijoro bakoresheje izuba, ukwezi n'inyenyeri. Turebe uko babaraga igihe mu mvugo ya kera, icyo byagaragazaga, igereranya ry'amasaha ya none. Mu gihe cya kera, igihe cy'umuseke cyabaga ari igihe izuba ritarasohoka neza. Noneho mu gihe cy'uyu munsi ni 11:00 kugera 12:00 za mu gitondo. Noneho izuba rirasa, wari umunsi utangiye kuza. Habaga ari 12:00 kugera 3:00 za mu gitondo. Izuba riri hejuru, izuba riri hagati mu kirere. Mu gihe cy'uyu munsi habaga ari mu gihe cya 6:00. Noneho ku mugoroba yabaga ari izuba cyabaga ari igihe izuba rigiye kurenga. Uyu munsi habaga ari 10:00. Izuba rirenga nimugoroba, umunsi urangiye, urumuri rwabaga ari ruke. 12:00 kugera 1:00 z'ijoro. Noneho ijoro n'ukwezi n'inyenyeri, igihe no mu mvugo ya kera icyo byagaragazaga mu masaha ya none. Ijoro rihagije ko ari ukwezi n'inyenyeri ziboneka cyane. Habaga ari igihe cya 1:00 kugera 4:00 z'ijoro. Ijoro ryo hagati ko ari ukwezi kuzuye, inyenyeri zimwe ziri hejuru. Habaga mu gihe cya none, ni ukuvuga kuva 4:00 kugera 7:00 z'ijoro. Noneho ijoro rirenze bugufi bwo kumurika, ko ari ukwezi kuzamuka kugaragara. Habaga ari hagati ya 7:00 na 11:00 za mu gitondo. Kera ntibakoreshaga iminota cyangwa amasegonda, igihe cyose cyabarwaga hakurikijwe ibigaragara mu kirere, imirimo y'umunsi. Urugero, tujye guhinga, bagendaga izuba rirashe kare mu gitondo. Muze dukomeze tumenye inkomoko z'ibintu aho bikomoka.